Radio Sport. Nyikuwa suza mtuwa kunziwa Radio Yacu TV au muherere hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo twizere ko mumeze neza kandi imigisha y'Uwiteka ikomeza kugenda ibana namwe. Iyi ni Radio Yacu TV nge Bandi Modric amakuru yo abavuga ku ekipe yacu ya Rayon Sport gusa. Kuri uyu munsi turaza kugaruka ku ikipe ya Rayon Sport. Ni ikipe ya Rayon Sport itegereje abatoza, dore ko ari ikipe ya Rayon Sport yageze gutya igihe cyo gutangira imyitozo ikigeze inyuma. Ni ikipe ya Rayon Sport itegereje abatoza bagiye batandukanye, gusa muri abatoza icyo wamenya harimo umutoza w'umukongomani kandi ugomba kumanukana n'umwataka w'umukongomani. Uwo mwataka ninde? Uwo mutoza ninde? Ngwino musarutsi ndagatsinda giri migari. Turaza kureba byose bikomeza kugenda bivuga muri iyi kipe ya Rayon Sport Isaro ry'Inyanza. Wowe icyo usabwa urakizi, no gukora subscribe ukareba hejuru ahantu hari akazogera ugakandaho kugira ngo uko dushyize ikiganiro ujye ubasha guhita udukurikirana mu ba mbere. Turaza kureba amakuru yose akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport, by'umwihariko turibanda ku matransferi akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport, dore ko turi mu gihe kigura n'igurisha. Ni ikipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu ikomeza kugenda isinyanya n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye, bakomeze kugenda bafatikanya n'ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ikomeze kugenda yiyubaka kandi nabo bakomeze kugenda biyubaka. Turaza kandi guca mu bitekerezo by'abakunzi ba Radio Yacu TV bakomeje kugenda batwereka ko turi kumwe 5 kuri 5. Reka nkubwire kandi ushaka kuba muri groupe yacu ya WhatsApp ya Radio Yacu TV ko ushobora kunyandikira kuri 0788 4765 91. Mukubya turakwanya bidutera ishema, Imana niyo nkuru ibaragiri barinde. Reka kandi mbwire wowe ushaka rwose gukoresha ibintu bigiye bitandukanye, ko uko waba ufite anniversaire, waba ushaka kujya mu murenge cyangwa se n'ahandi hose, ushaka kugana Ituze New Light Bar, ahangaha bakorera Kimisagara ruguru ya Restoration, rwose aba bari tayari kukwakira, bafite serivisi nziza cyane z'akataraboneka. Ituze New Light Bar baba bari tayari kukwakira. Ubwo nizere ko umuntu wese ushaka gukoresha ibi birori yagana Ituze New Light Bar. Ahangaha sare bayiguhera ubuntu, icyo usabwa ni ugukonsoma ibana kabisa, ubundi sare yo rwose wihitiramo sare wifuza gukoreramo bakayiguhera ubuntu. Urugamba rwaje rwakarugondera ku mugonzi. Naza kandi guca mu bitekerezo by'abakunzi ba Radio Yacu TV, dore ko bakomeje kugenda batanga ibitekerezo ari benshi. Naza rero guza guca mu bitekerezo byanyu kugira ngo namwe rwose ebana kabisa, ndabwo ndibanda cyane cyane ku bantu babanyuze mu buryo bwa comment bavuga bati rwose Modric. Dore no heruka kudusomera ibitekerezo, reka mabwire ko kuri uyu munsi ngiye gusoma ibitekerezo byanyu ari byo tugiye guheraho. Reka mere ku witwa ufite Yes Theogene cyangwa se Shalbalo uturuka muri Texas, leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ati ngiye unapanze ko kuri Rayon Day ntazakora natse off iminsi ibiri kuko ni ibirori mu Rwanda. Ubwo nizere ko ariko Shalibaro rwose uzaba waje mu Rwanda, nizere ko iyo minsi ibiri utazayipasa wibereye iyo muri Amerika. Reka kandi yakomeje kugenda avuga ati Bro Modric wacu umva ruvumbu arakenewe pe, akunda Rayon Sport, ikindi azi gukavinga bagenzi be yaritanze pe, namukunda. Nguwo akaba yitwa Shalibaro Mutuzo TV, ati unshyiremo ya ume nimero yawe nzi kugushyira muri group ya WhatsApp yacu, witwa Uwingeneye Vitali. Ati Kevin namushaka, ariko bashake undi manzi bamureke gusa na Ogera Vumbu Yusef na nimero 9 uryana, turabakeneye cyane, tukaba rubaketse. Uwo nguwo niko we abibona, uwo nguwo akaba ari Uwingeneye Vitali. Mushimira Imana Joseph, muvandimwe witwa Kofi guturuka inairobi, reka tubone kugusuhuza. Ati komera cyane muvandimwe wanjye, ebana kabisa komera cyane. Undi yitwa Lulinda Isaac, ati ndabumva neza cyane Lusaka, uyu nguyu yibereye i Lusaka muri Zambia. Ati Pichu namureke, ati Pichu umureke azibona mu rutoki kuko ibyo yizeye
Monica ibona picture maze gusinyira APR rwose nkuko twakomeza kugenda tubigarukaho rwose nitwa Pastor Mwanguzi Moses ati Pastor Mwanguzi ati turakwakiriye bwo mumeze mute Caleb arangarutse Joseph bimeze gute ngo niko yakomeje kugenda bivuga yuza ibitekerezo bya twabibonye abandi mwese mama mwakomeje kugenda mutanga ibitekerezo munyuze kuri Radio Yacu TV muciye muri comment mwese turabasuhuje na Didie umudiho w'incundura mu buduhozemo umuhanzi Leo ati umudiho w'incundura mu buduhozemo uwo ngo nikakomeza kugenda abivuga ahangaha rero ekipe ya Rayon Sports ikabariganiye n'umwataka w'umukongomani ndetse ibinyamakuru byo muri Kongo bigiye bitandukanye nabonye byakomeje kugenda bigaruka kuri iyi nkuru y'uyu mwataka w'umukongomani bita Emomo Edi Ngoyi uyu nguyu rero akaba ari umwataka wakiniye amakipe atandukanye yo mu gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo kuri ubu ngubu akaba yakiniraga ikipe yo muri Ethiopia uyu mwataka rero Edi Momo Emomo Ngoyi uyu nguyu rero akaba ari umukino avuga ko rwose ari umwataka w'imyaka 29 yavutse mu mwaka w'1993 akaba ari umwataka waciye amakipe agiye atandukanye arimo ikipe bita AS Vita Club n'andi makipe agiye atandukanye nka US Monastir akaba ari umwataka navuga ko rwose ukomeye akaba ari umwataka ukomeje kugenda ngo agirane ibiganiro n'ikipe ya Rayon Sports nkuko ibinyamakuru byo muri Congo byakomeje kugenda bibigaruka uyu akaba ari umwataka ariko ngo utazaza wenyine muri iyi kipe ya Rayon Sports dore ko ari umwataka ugomba kuzana n'umutoza wungirije uje kungiriza muri iyi kipe ya Rayon Sports kumba Zakugabirisho abawe bakame Emomo Edi Ngoyi uyu nguyu rero ni umwataka w'umukongomani uyu akaba ari umukinnyi uca ku ikenda n'ekipe ya Sports ikomeje kugenda ishaka abakinnyi bagiye batandukanye ariko abakunzi b'ikipe ya Sports bakaba bakomeza kugenda bavuga ati rwose dukeneye nimero 9 uryana nta bya Musa Esenu ati dukeneye nimero 9 uzahangana n'amakipe akomeye y'i Kigali dore ko nyine amakipe yatangiye kugenda yiyubaka nayo bigaragara ko shampiyona mwaka utaha izabikomeye nyuma yuko amakipe atandukanye atari yemerewe gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga kuri ubu ngubu yemerewe gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga Hanga rero abenshi bemeza ko iyi championi izabikomeye cyane akaba ariyo mpamvu ikipe ya Rayon Sports rero nayo ikomeza kugenda ishaka abakinnyi bagiye bakomeye apana bya binini byo kuzana umukinnyi uri from Norway ubu ngubu ikipe ya Rayon Sports byumvikane ko iri mu biganiro n'uyu mwataka w'umukongomani akaba ari umwataka w'ikindi ikipe y'igihugu ya Congo byumvikane ko ni umwataka ukomeye cyane ikipe ya Rayon Sports iri kugenda yifuza ngo kandi byanze bikunze igomba kumubona kugira ngo aze akine muri ikipe ya Rayon Sports ari imbere y'abakinnyi bagiye batandukanye kuri ubu bafite amasezerano y'ikipe ya Rayon Sports harimo abakinnyi nka Ngendahimana Eric abandi bambirizi Eric aba bafite amasezerano y'ikipe ya Rayon Sports ariko ikipe ya Rayon Sports igomba kongeramo abandi bakinnyi bagiye batandukanye bazaza gukina kuri iyi myanya yabo dore ko Ngendahimana Eric akina kuri 6 ni mu ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda yifuza abakinnyi batandukanye barimo ba Sefu bagomba rwose kuza gufatikanya n'abandi bakinnyi muri ikipe ya Rayon Sports ndetse n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bakina ku myanya yabo harimo ba Ruvumbu Yafunzinga abantu abo rwose ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda yifuza n'abamuhire Kevin n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sports kugira ngo ikipe ya Rayon Sports iburyo izakomeza kugenda yitwara neza cyane cyane mu mikino nyafurika ya CAF Confederation Cup igomba kwitabira imbere hakaba n'indi mikino ikomeye nka Super League sorry Super Cup ikipe ya Rayon Sports kandi nk'uko twe tunabikomejeho akaba ari imwe mu makipe yaporopojwe ko ishobora kuzakina Super League byumvikane ko n'ikipe ya Rayon Sports ifite byinshi byo kwitegura muri uyu mwaka ugiye kuza mu Rwanda ruhagoye Emomo Edi Ngoyi uyu ntago agomba kuza wenyine ko agomba kuza n'umutoza Gibu Kasa uheruka mu ikipe ya Rayon Sports n'ubundi mu mwaka w'2020 uyu Gibu Kasa akaba ari umutoza ikipe ya Rayon Sports yaganirije nkuko ibinyamakuru byo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bikomeza kugenda bibigarukaho ko uyu mutoza aganirijwe n'ikipe ya Rayon Sports kugira ngo abijyaze kungiriza muri ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Rayon Sports ubu ngubu ikeneye umutoza w'umuzungu ariko akaba ashobora kungirizwa uyu mutoza w'umukongomani wari usanzwe atoza ikipe ya Dauphin Noir ndetse uyu mutoza Gibu Kasa akaba yabarizwaga mu ikipe y'abatarengeje imyaka 20 yo mu gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo kuri ubu ngubu rero Gibu Kasa uheruka mu Rwanda we n'umwongereza Gibakira kuri ubu ngubu rero uyu Gibu Kasa we akaba yongeye kuvugwa muri ikipe ya Rayon Sports aho agomba kuzana n'uyu mwataka Emomo Edi Ngoyi
imana niyo nkuru ibaragiri barinde ijambo mera ndaryumva nkumva umuhanzi ati rwose ijambo mera ndaryumva nkumva Abdallah abantu rwose akunzwe ndumva nayo nabo bakumva Abdallah rwose bonye yo kugenda basuhuza ni ekipe ya Rayon Sports rero ikomeje kugenda yiyubaka impande zose akaba ari ekipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo yasinyanye n'umufatanyabikorwa mushya yo akaba ari company ishinzwe ibya security cyase ishinzwe umutekano nyine ingi rero ikaba arasinya n'ikipe ya Rayon Sports ingi kabivuga ko nyine ari niyo mugabo Jean Fidèle Uwayezu ayo akaba asanzwe ari president w'ikipe ya Rayon Sports iyi company ikipe ya Rayon Sports ikaba igomba kuzayambara kuboko kw'iburyo yumvikane ko rero ni company nayo igomba gushora amafaranga muri ikipe ya Rayon Sports ari nayo mpamvu ikipe ya Rayon Sports itagomba kugura abakinnyi bari bo bose nyine bababonetse cyase abakinnyi bisanzwe tuvuga ko ari abamake ikipe ya Rayon Sports igomba kugura abakinnyi bazwi abakinnyi bafite amazina abakinnyi bakina mu makipe yabo n'iy'ibihugu abangaba ni ikipe ya Rayon Sports igomba kugenda izana kuko twakomeje kugenda tubikana ko nyine byumvikane ko uyu Engoy Tambwe uyu Eddy Emomo Engoy aramutse asinya muri ikipe ya Rayon Sports yaba ari umukinnyi mwiza umukinnyi ukina usatira umukinnyi ikipe ya Rayon Sports yaba ikeneye nyine umukinnyi usanzwe akinira ikipe y'igihugu iba ifite na ruvumbu byumvikane ko yaba ari abakinnyi bafite communication iri ku rwego rwo hejuru uyu mukinnyi akaba ari ikeneye n'ikipe ya Motema Pembe byumvikane ko agiye akinira amakipe akomeye yo mu gihugu cya Congo Kinshasa n'umwera amasumbu ko ari igise mugiye kandi amafani club ikipe ya Rayon Sports nayo rwose akomeza kugenda avuga ati uru bwacu agaciro kacu turi tayari rwose bakomeza kugenda batanga imisanzu igiye itandukanye noze mbona iyo twifuza fan club bakomeza kugenda avuga ati twebwe 150,000 tubaye tubikubise hasi ku ikubitiro ati babe bafasha yanga rwose atariko kandi ntago twebwe duhagaritse ati tugomba no gukomeza kugenda dutanga andi mafaranga kugira ikipe ya Rayon Sports ikomeze kugenda yubaka ubwo ni seri kunandi mafani club agiye atandukanye rero twifuza yabimburiye mu gutanga uyu umusanzu uburu bwacu agaciro kacu namwe mukomeza rwose kugenda mureba uko mwabigenza kugira ekipe ya Rayon Sports ikomeze kugenda yitwara neza n'abakanda kanyenyeri mukomeze kugenda rwose mukitabira dore ko namaze kubona ubu ngubu ekipe ya Rayon Sports ikafite agera kuri 2,200,000 cyane rwose ku kanyenyeri nizere ko abakunzi b'ekipe ya Rayon Sports aho muherereye hose mukomeze kugenda mukanda ku kanyenyeri mbasura aho mujyema na kasi munatanazi ugiye kureba rero ni ikipe ya Rayon Sports ikomeza kugenda yiyubaka mu buryo bwose ariko nyine akaba ari ikipe ya Rayon Sports igomba kwiyubaka by'umwihariko ihereye mu bwugarizi bwayo dore ko kuri ubu ngubu ikipe ya Rayon Sports ifite ba myugariro babiri ikipe ya Rayon Sports ariko iri mu biganiro n'abakinnyi bagiye batandukanye barimo uyu Thierry Ndayishimiye nk'uko twakomeje kugenda tubigaruka mu biganiro byacu byahise ndetse na Manzi Thierry ahangaha ikipe ya Rayon Sports ikaba igomba gusinyishamo umukinnyi umwe kuri ubu ngubu ifite ba myugariro bagera kuri babiri Mitima Isaac ndetse na Rwatubyaye Abdul bikane ko ikipe ya Rayon Sports ikeneye abandi ba myugariro kugira ngo ikomeze kugenda yiyubaka by'umwihariko ihereye mu gice cyayo cy'ubwugarizi akaba ari ikipe ya Rayon Sports kandi ikeneye ba mediateri dore ko abo yari ifite kuri ubu bafite amasezerano Imbirizi Eric Osaruwe ndetse na Ngendahimana Eric akaba ari ikipe ya Rayon Sports rero ikeneye undi mukinnyi umwe ukina kuri gatandatu uzaza gufatanya n'abangaba bose bashobora gukina kuri gatandatu yaba Ngendahimana Eric yaba Osaruwe ndetse n'uyu Mbirizi Eric akaba ari abakinnyi bashobora gukina kuri gatandatu yongeraho Master ugomba gutandukana n'ikipe ya Rayon Sports byumvikane ko rero ahangaha ikipe ya Rayon Sports ikaba ikeneye umukinnyi uri ku rwego rwo hejuru kuba yarusha cyangwa se wenda yayinganyinga abangaba yaba Osaruwe Ngendahimana Eric na Mbirizi Eric Rayon Sports kandi igomba gushaka nimero 8 uri ku rwego rwo hejuru ugomba kuza gusimbura Rugombo Yatsinzinga cyangwa se bakanafatanya ikipe ya Rayon Sports kandi ngaho ikaba ifite Ndekwe Flex ikaba ifite na Pascal ikipe ya Rayon Sports kandi igomba gushaka rutahizamu nk'uko bikomeza kugenda binagaruka ndetse n'abawinga ariko ku ruhande rumwe kuri ubu ngubu iri mu biganiro n'uwitwa Ojira Joachim ariko nawe utarasinyira ikipe ya Rayon Sports yumvikane ko urundi ruhande narwo ikeneyeho uzaza gusimbura Willy Esombe Leandre Unana kugira ngo rwose abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bakomeze kugenda babyina muri aha ngaha hose rero ugiye kureba akaba ari imyanya ikeneye abanyamahanga bari ku rwego rwo hejuru ariko ikipe ya Rayon Sports kuri ubu ngubu nyine ari nabo ikomeza kugenda igirana nabo ibiganiro dore ko umwaka utaha w'imikino mu Rwanda ashobora kuzakina abanyamahanga bagera kuri 7 reka tubashimire rero iyi ni Rayon Yacu TV nyimba ni Modric ushaka kubana natwe muri groupe zacu za WhatsApp wanyandikira kuri 0788 4 7 6 5 91 na muri fan club tugushyiramo ciao ciao.